Barakwereka yose kuri basket gutya. Uku niko badunda baro. Basket igira amategeko yayo. Kuko man Ibyo byose nakurusha. Ndabibona. Uku nguku nyine. Basket rero igira uburyo ikinwa, nubwo nanjye ntabizi neza, ariko byose nakurusha. Gerageza ndebe. Ubundi iki kibuga yaje kugira ngo uzamenye kudunda, umenye basket. Rero tubaye turi hano udashobora kuba watera muri ya paniye, aba ari ikibazo. Clement, sasa rero ushize urabona hari ikintu mwakoze. Ewa, ndabyibutse. Nishimiye. Ndabyibutse kabisa. Sange mwari mbabwiye ngo musigare musenga muririmba, mwari musabye kuririmba, sange muri kubyina. Nawe uzi uko byagenze wowe, ntabwo ubizi, bari abasista n'abari abatipe. Aha. Ewa, nawe ntabwo. Sinasanze rero kubyina kubarusha burya neza. Ahubwo icyakubwiye, nari no mu mwuka bawumvanyemo. Nonse kuki rero wari uri kubyina neza kubarusha? Ihora ni bari abasista n'abari abatipe bamvanyemo. Urabizi ukuntu bari badakunda ibintu by'Imana, wabaye igisumba gatoya. Reka nawe dushyire igitsuri ihari, reka ntabwo bari abakunda, ntabikunda. Ntabikunda. Kandi bariya bavandimwe, nubwo ubona baba baturutse mu mafamiye yabo bakaza kudusura, tuba tugomba kugendera mu mategeko ya runo rugo. Oya, ariko buriya ni uko ari njyewe nawe twari duhari. Urugo rwose buriya rugira amabwiriza, urumva, amahame n'amabwiriza, kandi biba bigomba gukurikizwa muri buri rugo. Nanjye reka mba nshaka kubyina buriya, ariko kubera ko nyine ndabizi uko meri yatureze, nta kundi ibintu by'akavuyo biriya bintu abimenye. Niba ari abafamiliye babizanye, babiteye, batumye bankora muri mudi yo gusenga, burya nayo nayo niyo neza, nayo irimo tu. Ni uko wabaye uncitse gatoya, mpita ncika intege, nsigara njyenyine. Urabizi abantu iyo ari benshi cyane bakurusha imbaraga, urumva garafure, bakurusha n'amagambo menshi. Ariko burya narabizirikanaga ko tugomba kubona imbere y'Imana turimo dusenga muri uwo mwanya. Tujya kongera gusenga rero, urabona haje abandi bavandimwe bashyashya, rwose ntihongere kuba akavuyo nka kariya. Oya, noneho ndabishyiramo imbaraga, kandi ahasigaye garafure ntigeze kari bugutegurire. Ese ya materaniro wambwiraga, hari ubwo turi buyakore uno munsi? Mu kanya tugiye kuyakora. Ubu turi gukora utuntu duto, mu kanya saa 2 turahita tuyakora. Hanyuma rero hari umupasiteri w'inshuti yanjye yari yansabye ko yaza mu rugo bikunze, tukaba twaterana. Mu rugo ukora iki? Akaza tugaterana mu materaniro, akagira nk'ijambo atubwira. Iryo yaduteguriye se cyangwa ni wowe ushaka ko? Ni umupasiteri usanzwe, yatwigisha ijambo ry'Imana, nta kibazo. Okay, nta kibazo, nta kibazo. Ubwo rero nyine nagiraga ngo niba wabyemera nkaba namutumira. Mubwire, nta kibazo, ntacyo bitwara. Nta kibazo, urakoze kuze. Umutima wanjye indirimbo ibihumbi narindija. Iki nicyo ngiye kwinjiramo. Ninjire ndebe. Ndanyuzwe mu mutima wanjye, mfite indirimbo ibihumbi, narindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima. Pastor, ni mwebwe se? Nimwinjire, ni karibu rwose, mwahageze. Akoze. Mbega amafaranga, mbega amafaranga. Reka ngende mbifatira aya mafaranga, nzariho tu. Se Pastor, ko ndeba wumiwe, wumijwe n'iki? Waje tukagenda. Anyuzwe mu mutima wanjye, mfite indirimbo ibihumbi, narindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima. Ndanyuzwe mu mutima wanjye, mfite indirimbo ibihumbi, narindi jambo nshaka. Dushimye Imana ko muri kano kanya tubonye uyu mwanya wo gusenga. Dufite n'umugisha wo kuba twagenderewe n'abantu batandukanye. Dufite abashyitsi batatu, urumva atari umugisha? Ni umugisha ukomeye. Hari mushiki wacu hano, hari n'uyu mushiki wacu, ndetse ku bw'umwihariko twagize umugisha wo kubona pasita, umushumba. Buriya turaza kumumenya, tumenye amazina ye, tumenye aho aturutse. Gusa yatumiwe na mushiki wacu Kara ni mubyara wacu abatamuzi. Haleluya. Amen. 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 Murakoze kunyakira. Mbanje gushima Imana imbashije kugera hano. Imana ishimwe cyane. Biba byoroshye muri bino bihe ingendo, ariko Imana yamfashije kugera hano nsanga muteranye munezerewe. Imana ishimwe cyane. Nitwa Pasiteri Rugema Jeremy, nkaba ndi umushumba mu itorero Umubavu. Nkaba narakiriye ubutumire bwa mushiki wacu Data Kara. Nkaba rero nishimiye guterana namwe. Ubundi mu gitondo ndi mu masengesho, Imana yagumye kumbwira ko mfite guhaguruka. Sinarinze aho ndi bwerekeze, ariko mu gitondo hamaze gucya nibwo nakiriye telefone y'umuvandimwe mushiki wacu Kara. Nibwo rero nagiye nsobanukirwa urugendo Imana imaze iminsi integurira. Imana ishimwe rero ko turubashe gusangira byinshi, cyane ko hari n'ubutumwa Imana yari yampaye kuri twebwe. Imana yampaye ubutumwa kuri mwebwe mwese, ariko by'umwihariko harimo umuntu Imana yantumyeho, mwene data akira umugisha w'Imana. Ubutumwa Imana imaze iminsi impa nta wundi ni ubwawe. Imana yakuntumyeho ngo iguhaye umugisha. Haleluya. Kandi igiye kuzamura izina ryawe. Amena. Imana igiye gusubiza amasengesho yawe. Amena. Imana igiye kuguha umugisha, kuko Imana yaguhaye visa. Wow, amena. Icyubahiro cy'Imana, Mana uransubije. Imana iguhaye visa yo kujya mu bihugu byo hanze, kandi mu gihugu gikomeye ku isi, ndetse igihugu kiruta ibindi, mu gihugu cya Amerika. Imana iguhaye ishuri, Imana iguhaye ubufasha bwose bujyanye n'ishuri. Amen. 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 Haleluya. Awe kandi ikubere umugisha, kandi umugisha aho uzaba uri hose. Amen. Ibintu ari kuhanura muri kubyumva. Se nawe ntabwo yumva nta mavuta afite. Ni kumva ibintu ari kuvuga biteyerekeranye. Uyu pasiteri mwamukweye none ni umutekamitwe uyu nguyu. Arahanura ngo viza ngo hanura iki? Ko kirima reka nkubaze. Uriya umutekamutwe mwamukuye? Oya. Noneho kararangije. Uriya ni umukozi w'Imana cyane nanditse. Umvise ibintu avuze. Umuntu agiye kwiga muri Amerika atari na primaire. Oya. Avuze ko agiye kujya muri Amerika, Imana imuhaye visa. Ntabwo mugeze mwumva nyamara. Uriya ni umutekamutwe nyamara. Oya, oya, ariko kirima reka nkubaze. Ibaze ngo yari ari mu rugo, ngo ntabwo abimenya ngo aho Imana imwerekeje, ngo Imana imwerekeza. Uyu mutekamutwe sinzi ahantu yose Imana yabimutumye. None se reka nkubaze. Ntabwo arimo abeshya. Uriya mukobwa si umushyitsi ahanuriye? Ni umushyitsi nyine. Kuki itamwohereje wowe uriya mukobwa? Agomba kuba ari buhurire hano. Icyo byanashoboka, ariko ni umutekamutwe nawe. Oya, Imana niyo yamutumye, njye ndabyemera. Kubera ko ibintu byose ari kuvuga biri kumfasha, ari ijambo yasomye riri kumfasha. Ubushize washyigikiye amafuti, urumva? N'uyu munsi ibintu ushyigikiye Reka tugende dusenge. Niba ari gufashwa, Ntabwo ariko mbihamya ko ari umutekamutwe, ariko ndi kumukeka. Sinzi ahantu namubonye n'umutekamutwe. Mwere gukeka. Hari ahantu nigeze Icyo kumubona. Nanjye ndi kukibona rwose, uriya pasiteri ntabwo ari kunjyamo pe pe. No, mama nashaka akabimenya aza rwose, sindi kumwemera. Yes, niba Ariko koko ntacyo. muri gufashwa tubihorere, ariko uyu ni umutekamutwe. Kugira ngo Imana iraza kubigaragaza. Kugira ngo tutavangira abandi, tujya gusenga. Mwebwe Duce mukeka amateraniro umukozi yacu. w'Imana, muze dusenge. Umwuka w'Imana ni igitangaza. Ntabwo dukoresha umwuka w'Imana, ahubwo umwuka w'Imana uradukoresha. Niyo mpamvu Imana yantumye gusa gusangiza ubutumwa bwe umuntu ahantu ntarinzi, ariko nkaba nsanze Imana yantumyeho aherereye hano. Mushiki wacu rero Imana yantumyeho, ahasigaye twese Imana iduhane umugisha. Amen. Twese twubashye Imana. Data mwiza, Mana y'icyubahiro, turagushimiye ubuntu bwawe. Data mwiza, tugushimiye ko wabanye natwe kuva amateraniro atangiye, tugushimiye ko wabanye natwe mu ijambo ryawe, tugushimiye ko wabanye natwe mu byo twaga mu ijambo ryawe ryose twavugiye aha ngaha, kandi tugushimiye ko ubashije utwemereye gusoza neza. Ndagushimiye rero, Data mwiza, ubwoko bwawe. Ndagushimiye abavandimwe nasanze aha, ndagushimiye uburyo banyakiriye. Ndagushimiye rero, ukomeze ubane na buri wese, maze mwene data mushiki wacu mu rugendo wamuteguriye, umugisha wamuhesheje uzakomeze ubane nawe, azaho azagenda hose uzakomeze kumubashisha kubahisha izina ryawe, kandi uzamubashishe kuba umugisha ku bandi nk'uko umubereye umugisha. Ibi mbigusabye nizeye kubidukorera mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Pastor, wakoze cyane rwose. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro, kandi nabashimiye uburyo mwanyakiriye. Imana ishimwe cyane. Kubera itorero nzajyayo. Ikaze rwose. Nzaza. Ikaze rwose. Pasiteri, urakoze, twaguherekeza. Murakoze cyane. Tugira amateraniro makuru ku cyumweru, tugira amateraniro abiri. Irya mbere ritangira saa 2 rigasoza saa 4, irya kabiri ritangira saa 9 rigasoza saa 12. Pasiteri, babyumvise, ntacyo, tugende Nzabimenyesha. Uzadutume kuko arazatubwira. Njye nakunze ubuhanuzi bwe. Namuretse inzara telefone yandike nimero za pasiteri, sinzi aho nyishyize, banza yishyize hariya ku meza twari turi. Komeza ugende urebe n'imbiri. Telefone yanjye igiye ko nyibuze. Telefone yawe urayibuze? Ntabwo nifite muri mwebwe. Mwisakasa. Aka kanya. Irahari, warebye nabi. Warebye neza. Telefone Nose ndumva. Ntayirimo, ntayirimo, ntayirimo. Genda urebe, genda urebe. Okay, buri wese nisakasa. Buri wese niyisaka, ibyo se ni Bisa n'abadafite imifuka bisake, nawe nasubira. Ese basi Pasiteri we ntabwo ayitwara. Abafite amayinite ngo bayihamagare. Ariko yihamagara ubundi twumva aho isoni. Ajya ubitewe, hamagara, hamagara. Nose ariko na pasiteri yareba ko wenda atayicariye. Ntayo mwabonye ariko ubundi. Oya, nta telefone mfite rwose, na telefone yanjye nuko nta telefone nazanye. Ntayo. Ariko pasiteri ntabwo ntacyo. Pasita se ubundi akiba ariko aka kanya. Irahari, warebye nabi. Warebye neza. Telefone Nose ndumva. Ntayirimo, ntayirimo, ntayirimo. Genda urebe, genda urebe. Okay, buri wese nisakasa. Buri wese niyisaka, ibyo se ni Bisa n'abadafite imifuka bisake, nawe nasubira. Ese basi Pasiteri we ntabwo ayitwara. Abafite amayinite ngo bayihamagare. Ariko yihamagara ubundi twumva aho isoni. Ajya ubitewe, hamagara, hamagara. Telefone igiye hese? Kivugiye hano. Eh. Pastor, ni wowe?